Alleluya, Yesu ashimwe, kandi namwe Imana ibahe umugisha. Reka dusome mu Migani 5, umurongo wawo wa mbere turageza ku murongo wawo wa kane. Reka abahageze dutangire dusome. Ubusanzwe ni Pasiteri Pacifique. Reka dutangire. Mwana wanjye, ita ku bwenge bwanjye, tegera ugutwi ubuhanga bwanjye. Ndasubiramo: mwana wanjye, ita ku bwenge bwanjye, tegera ugutwi ubuhanga bwanjye. Kabiri, kugira ngo uhore witonda kandi iminwa yawe ikomeze ubwenge. Ndasubiramo: kugira ngo uhore witonda kandi iminwa yawe ikomeze ubwenge. Imana ibahe umugisha. Kuko gatatu, kuko iminwa y'umugore w'inzaduka atunganya ubuki, kandi akanwa ke karusha amavuta koroha. Ndasubiramo: kuko iminwa y'umugore w'inzaduka atunganya ubuki. Kandi akanwa ke karusha amavuta koroha. Hari abantu bagira amagambo akomeye mu kanwa kabo, hari n'urubyiruko rutakibasha kumva ijambo ry'Imana, hari n'abandi batakibasha kumva ijambo ry'Imana, hari abagomewe n'ubusinzi n'ibyaha byinshi cyane, ariko haracyari ibyiringiro, haracyari igihe. Yesu, emerera Yesu aze mu buzima bwawe arwanye ibikurwanya. Emerera Yesu aze akuyobore mu nzira zikwiye, emerera Yesu agendane nawe. Gatanu, haravuga ati: ibirenge bye bimanuka bijya ku rupfu, intambwe ze ziherera ikuzimu. Ibirenge bye bimanuka bijya ikuzimu, bijya ku rupfu, intambwe ze ziherera zijya ikuzimu. Abo ni abantu bagoswe n'ibibi. Abisirayeli bigeze kwambuka inyanja itukura, bageze hirya bararirimba, baratarama, ko biri tubwira. Nawe nimba hari ikintu Imana yagukoreye mu buzima bwawe, niba hari icyo yakoze, hari ibyo yaguhinduriye, ni byiza yuko wayisenga kandi ubikunze, kandi ugasenga wizeye, ugasenga kuko Imana idufiteho umugambi, kandi iyo itegetse biraba, yavuga bikaba, yategeka bigakomera. Reka ngushimire wowe muntu twabanye kumva ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha. Kuri YouTube channel ni Murambi TV, wahankurikirana tukigana ijambo ry'Imana. Ushaka noneho ko twasengana kuri live ni 0798965381.